Nongeye kubasuhuza amahoro y'Imana abane namwe umwami Yesu abagirire neza aho muherereye mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi. Twongeye gushima Imana mu buryo budasanzwe kuba yongeye kunyemerera kuza imbere yanyu kugira ngo tubashe kuganira ku ijambo ry'Imana ndetse turihuze n'ibihe bikomeye turimo nkuko nsanzwe mbivuga buri video ndimo gukora ko turi mu bihe bikomeye cyane. Nitwa Patrick Kamanzi, ndubatse, mfite n'abana batatu, mfite umuryango nkunda cyane kandi suhuza Imana ibaho umugisha. Nukuri nongeye gushima Imana, ntabwo byari byoroshye ariko byari bikwiriye. Nje imbere yanyu kugira ngo nongere kubaganiriza mbagezeho ijambo Imana yanshyize mu mutima kandi nkuko nabivuze tubihuze n'ibihe turimo. Nkuko mwabikurikiye muri introduction, urukingo rwa COVID-19 rugiye kuba itegeko ku isi yose. Ese wowe umukristo, wowe nanjye nk'abakristo, uruhare rwacu nuruhe muri ibi byose? Yewe utari n'umukristo uri muri indi dini cyangwa wizera ufite indi myizerere, hari ikintu ugomba gukora mu gihe nk'iki cyangwa se hari igihe ikintu ugomba kumenya mu gihe nk'iki? Ntangiye inyigisho sindi buyibwirize mu minota ingahe cyangwa mu isaha cyangwa amasaha abiri. Inyigisho mfite ni ndende. Kuba ari ndende nasanze ninyikora ninyitangira ngo nyirangize ishobora gufata amasaha abiri cyangwa atatu. Murabizi ko muri iyi minsi abantu turi bizi cyane, dufite ibintu byinshi byo gukora hirya no hino. Ni ukuvuga ko mbatwaye isaha cyangwa amasaha abiri cyangwa atatu. Hari bamwe na bamwe batabasha gukurikira ubutumwa kubera ko bwaba bubaye burebure, ariko hamwe no gusenga naje kumva muri njye ko nabucamo ibice bitandukanye. Ni ukuvuga ko uyu munsi ndabagezaho igice cya mbere, mu minsi iri imbere mbagezeho igice cya kabiri, wenda cya gatatu cyangwa se cya kane. Sinzi uko bizaba bingana, ariko ni ibice birenze igice kimwe. Hanyuma y'ibyo ngibyo, ndahamya neza ko umuntu Imana izagirira ubuntu bwo gukurikira izi nyigisho kuva zitangira kugeza zirangiza, hari ikintu gikomeye uzahishurirwa kandi hari ikintu gikomeye kizagufasha mu rugendo rwawe rwo mu minsi iri imbere, cyane cyane muri ibi bihe turimo by'iki cyorezo cyugarije isi. Hakeneye abantu babasha guhishurirwa ibi ngibi kugira ngo nabo bagende babibwira abandi. Bene data, ubu butumwa ntago ndimo kububwira abantu muri rusange. Oya, ndabizi ko muri iyi minsi turimo kubwirwa ibintu bitandukanye. Ndabubwira abantu bakeya bashobora kubwumva. Urugero, igihe cya Nowa, Bibiliya itubwira ko yinjiye mu bwato n'abantu bake bo mu muryango we, bose hamwe bari umunani. Abari bugarije isi icyo gihe bararimbutse kubera kutumvira gusa, kubera kwinangira no kutizera. Nowa yarababwiye ati, bene data, Imana yambwiye ko imvura izagwa, ibyaha byabaye byinshi, Imana igiye guhana isi. Ariko banze kumva, bararebaga bati, uyu musaza ni umusazi, wenda icyo gihe hari ubutayu cyangwa hari muki. Iyi myaka yamaze ababwiriza, benshi ntago bemeye ubutumwa yari arimo kubabwira, kugeza umunsi yinjiye mu nkuge n'abo bakeya n'inyamaswa zinjiyemo n'ibindi byose nk'uko yabikoze. Iminsi igeze Imana ikinga urugi. Nyuma yo gukinga urugi, imvura iragwa ihitana abantu benshi batandukanye. Bibiliya itubwira ko hari harimo abantu umunani gusa. Abo bantu umunani, mu yandi magambo, ni nko kuvuga ngo mu gihe nk'iki ngiki hari ikibazo gikomeye nk'iki ku isi, ni bake cyane bumva. Benshi bararangara, benshi bakurikira amakuru bumva ku maradiyo, ku mateleviziyo. Ni ukuvuga ko benshi bashyira ibyiringiro byabo mu byo barimo kumva n'ibyo barimo gusoma kuri za interineti n'ibiki, ariko bakibagirwa ko hari umwe gusa bagomba guha ibyiringiro, hari Imana imwe gusa bagomba kwizera, hari Imana imwe gusa bagomba gushaka mu bihe nk'ibi kugira ngo bamenye niyihe nzira y'ukuri bakwiriye
kunyuramo niyo mpamvu mbabwiye ni ubu butumwa burakomeye cyane buraremereye kuburyo ntagari umuntu wese uri washi kugakira ngize imana abantu 8 bakabyumva abo bazajya mu nkuge ya Noa imvura ni kubita bazarokoka haleluya uri mu mwuka arabyumva ibyo ndimo kuvuga simbwira rubanda simbwira isi yose ntabwo ndimo kwamamaza ubutumwa buri bujye hirya no hino bugiye hirya no hino imana ihabwe icyubahiro bugeze bugiye kugera ku mpera y'isi imana ihabwe icyubahiro ariko aho buzagera hose nihaboneka mu bakeya bakabwumva bakabushyira mu bikorwa bakaba bari capable kujya kububwira abandi Imana izabikoze imirimo ikomeye. Haleluya. Nishurirwa ubu butumwa numvise ko hari abantu batandukanye buzagora kumva, buzagora gusobanukirwa. Ariko naje guhumurizwa no kumva ko harimo abandi. Harimo bakeya bazabasha kubusobanukirwa neza cyane no kububyaza umusaruro. Ube muri abo bakeya mu izina rya Yesu ntube mu kivunge cy'abantu kirimo gukurikira kuko muri iminsi ya ma video ushyira video hanze abantu bakayikurikira ari benshi ariko muri abo benshi iyo baza kuba abo bose bakurikiza ibyo bumva twari kuba tumaze kugira impinduka ikomeye cyane tugiye gutangira ni ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana tugiye gusoma uyu munsi iri mu gitabo cyo kuva ibice 18 kuva ibice 18 umurongo wa 18 na 19 18 ni mu gitabo cyo kuva ibice ni 18 guhera ku murongo wa 18 kugeza ku wa 20 no kugeza ku wa 19 ariko umurongo tugiye gusoma cyane cyane ni umurongo wa 19 ibindi wabyisomera ndetse n'icyo gice ubishatse ushobora kubyisomera ijambo ry'Imana riravuga ngo none umvira ibyo nkubwira ndakugira inama Imana igufashemo. Uwari wowe mushyikirwa w'amagambo w'abantu n'Imana, ujye ushyira Imana imanza zabo. Haleluya. Ahantu nshaka gutinda cyane, n'ahantu avuga ngo, none umvira, umvira, umvira. Haleluya. Umvira, umvira ibyo nkubwira, ndakugira inama, nimara kukugira inama, Imana igufashemo wende inama ndi bukugire ishobora kuba atariyo cyangwa inama ndi bukugire uyu munsi ishobora kuba ari inama ukeneye muri ibi bihe isi yose iri yajite iri mu kaga gakomeye tutazi ibiko ibintu birimo kugenda bikurikirana inama y'uyu munsi birashoboka ko ariyo warutegereje kugira ngo ufate icyemezo Inama y'uyu munsi birashoboka ko ntakiri bukumarire simbizi ariko nuyumva ugasenga Imana ukavuga uti Imana maze iminsi numva ubutumwa hirya no hino uyu munsi nongeye kumva ubundi ngira inama ese nkore iki Imana nikugira inama ukore ikiri bukubwire apana icyo kamanza ari bukubwire ikimana iri bukubwire kugiye turimo nige gikomeye cyane hari confusion irenze urugero haleluya irenze urugero bene data iri jambo ni yetiro se buko wa Mose yamusanze mu butayu Mose ari mu bihe byo kunanirwa cyane yari afite akazi kenshi abanyisraeli bamugota kuva mu gitondo kugeza nijoro bakamujyanira imitwaro yabo Mose dusengere ku mana dutakire tubariza imana bakaboroga bakamubwira imitwaro bakamubwira ibikomeye ibyoroheje Mose agatangira mu gitondo akageza nimugoroba abantu bamugose kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru Mose ariko kazarimo ku buryo yarananiwe cyane
sebukwe Yetiro amusanze mu butayu aza gusanga Mose ari muri ako kazi aramwitegereza abona umusaza ukuntu arushye ukuntu ananiwe aravuga ati uyu mugabo akomeje gutya ntago afite amahirwe yo kurangiza ubuzima bwe neza yarakoraga ku buryo muri ako kazi yarananirwaga cyane umva bene data uyu mukozi w'Imana aramusanga amaze kumusanga aramubwira muraho anko umeze mute ni sawa ati se ko mbona unaniwe cyane bite na mahoro undi ati wapi imirimo iranyishe ndakora manywa na nijoro ndananiwe ku buryo udashobora kumva undi aramwitegereza se ni ikibazo cyo ndaramubwira ati umva abo Bisirayeli bose ubona ninge bazanira amagambo yabo kugira ngo mbe umushikirwa w'amagambo bangezeho imitwaro yabo mbabarize ku mana mbazanira ibisubizo ibikomeye nibyoroheje Yetiro aramureba ati nibyo ati uku ni gukora ati nuko kuva mu gitondo kugeza nimugoroba umunsi ukirundu ukaza nuko ngugu ati rwose ati yoyoyo nukomeza gutya bizakugora cyane aha niho yamubwiye ati reka mugire inama Imana igufasheho ntabwo yamubwiye ati ngiye kukugira inama nurangiza ubishyira mu bikorwa yarazi ko ari umukozi w'Imana wubashywe ari umuntu uganira n'Imana amanywa na nijoro ariko ako kantu kari kamucitse aramubwira ati ngiye kukugira inama Imana igufashemo toranya muri aba banyisiraheli ureba abantu bafite ubushobozi bwo kuba abacamanza abo bantu binyangamugayo banga impungano ubahe inshingano bamwe nk'uko ubushobozi bwabo bungana bamwe ubahe gutwara igihumbi abandi ubahe gutwara ijana abandi ubahe gutwara 50 abandi ubahe gutwara 10 selon leur capacité uko ubushobozi bwabo bungana nurangiza abo ngabo baharire rwose imanza bajye bacira abisirayeli imanza zoroheje ariko imanza zikomeye bajye bazikuzanira uzabona kuruhuka kandi uzakora neza nta stress nta kindi Mose yumva iyo nama aravuga ati uko nuguri yarasenze uko biri kose yarasenze arangije yumva ko ayobowe kugira gukurikiza iyo nama sebukwe yari yamuhaye uko niko gufata nk'uko Yetiro yamusabye afata abantu bafite ubwo bushobozi bamwe abaha igihumbi abandi abaha ijana abandi 50 abandi 10 batangira guca imanza ibikomeye bakabijyanira Mose icyo gihe Mose byaranamworoheye ku buryo akazi kagenze neza kurushaho mu bihe byose bishoboka by'isi tuba dukeneye abajyanama b'ukuri ariko hejuru y'inama zose twumva tukabaza Imana kugira ngo Imana ibashe kutuganiriza ibashe nayo gushyira akadomo ku gikorwa runaka kugira ngo tubashe kugishyira mu bikorwa ijambo rya kabiri ngiye gusoma riri mu gitabo cy'Abakorinto ibice 10 umurongo wa 15 ijambo ry'Imana riravuga ngo ndababwira namwe muri abanyabwenge mutekereze ibyo mvuga niba ari iby'ukuri koko kuvuga ko muri abanyabwenge mwebwe mwese murimo gukurikira ubutumwa muri abanyabwenge fata umwanya wo gushyira mu gaciro ubwenge Imana yaguhaye wumve hamwe n'umwuka w'Imana niba ibintu kamanza arimo kukubwira ari iby'ukuri hanyuma ufata umwanzuro ukurikije ibyo Imana iri bukuganirize mu magambo magufi mwakurikiye muri introduction ko urukingo rwa COVID-19 rugiye kuba itegeko ku isi yose wowe nanjye niki dukwiriye gukora ariko akarusho noneho nk'abakristo niki tugomba gukora mu gihe nk'iki turi mu gihe bavandimwe cyakaga gakomeye cyane
mugiye gishize ari umuganga watubwiye umuganga arakuze ariko aracyakora ariko amaze imyaka myinshi mu muganga w'umu specialist amaze imyaka myinshi mu buganga yaratubwiye ijambo iryo jambo nditekerezaho iminsi ndavuga nti imana itabare yaravuze ngo yaratubwiye ngo kuva ari umuganga yitwa umuganga yiga ubuganga atangiye gukora nk'umuganga akira umusore none arimo kwegera izabukuru mu gihe kiri imbere arinjira muri pension nubwa mbere mu mateka ya medicine we ku gihe cye kuva hwazi ibintu bijyanye n'ubuganga nubwa mbere yumva medicine ibaye nk'umutwe w'iterabwoba uhahamura abantu mu gitondo saa sita nimugoroba kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru kuva mu mwaka ushize kugeza uyu mwaka umwaka ubaye umwaka n'igice turi muri icyo kintu muri ibyo bintu impfu indwara televiziyo radio ibinyamakuru internet byose tu nta kindi bivuga ni coronavirus ni covid 19 nabapfuye nabakiriwe mukora ibi mupfuka umunwa mwihishe mwigume mu mazu ibintu gusa bigabanya kwizera mu muntu ibintu bishyira impungenge mu muntu aravuga ati nubwa mbere mbibonye aravuga ati twebwe nk'abaganga mu byo twize mwebwe abaganga murimo kunkurikira murahamanya n'ibyo ndimo kuvuga ngo batwigisha ko mu byo babigisha ko bagomba kubana n'umurwayi mu bihe byose umurwayi arwaye kugeza ku munota wa nyuma bamwereka ko hari ibyiringiro nta na rimwe bigishwa ngo mugomba guca intege umurwayi no babona ko ari hafi gupfa ariko bakamukomeza bakamubwira komera humura turimo kugerageza solution iraboneka uraza gukira humura izere kubi bakamuhumuriza bakamuherekeza kugeza akize cyangwa yitabye imana nta na rimwe bamuhahamura bakamubwira ati ibintu byacitse noneho dore nta byiringiro akaga kaje urapfa cyangwa se biragenda gute nta na rimwe bakora bintu ibyo ngibyo oya barakomeza bakamwereka ko ibyo warimo biri bumuhe ibyiringiro biri bumukize bakamukuyakuya bakamuhumuriza bakamwereka ko bahari bagatabara yewe nuko byagera ku munota wa nyuma ko bagomba kukumenyesha ko byarangiye bafite uburyo kibabivuga yewe noneho kurwarira muri ibi bihugu bya hano byateye imbere iyo uri kwa muganga nigeze kujya kwa muganga rimwe nari ibintu ntazi ibyo nariye icyo bita food poison bya bindu rya bigakoroga bikagukoroga mu nda nijoro banjyana kwa muganga ni nago bwa mbere ninjiye mu bitaro hano sinaninjiyemo nagiyemo bampa imiti hanyuma nsubira mu rugo ariko ubona uburyo cy'abaganga bakwitaho uburyo ki yewe ni indwara ikomeye imeze gute uburwayi ikira ubyumva kuko urukundo bakwereka kukwitaho mu buryo bukomeye byonyine ni umuti ukomeye baba baguha atari ko medicine uyu munsi yo muri ibi bihe bya corona turimo mission ikomeye barimo niyihe ni uguhahamura abantu ariko nabo sibo ni ukubera ariyo sisiteme turimo y'iki gihe kubera politiki yugarije isi inyuze mu ndwara ya coronavirus niyo mpamvu ubona abaganga batavugisha ukuri mu bintu birimo kubaho niyo mpamvu ubona abaministre bashinzwe ubuzima hirya no hino ku isi hari abazi ukuri kw'ibirimo gukorwa inyuma y'amarido barabizi ariko ntibashobora kuvugisha ukuri iki gihe turimo ni igihe gikomeye cyane aho iyo medicine twari twiringiye twari twizeye irimo kugira uruhare rukomeye mu kwica imitima y'abantu mu guhungabanya imitima y'abantu bakatwereka ko ibintu igikuba cyacitse ni ibintu bikomeye cyane ku buryo urugero rworoshye nanjye ubwanjye njya nibaza avuga ni se yego agapfukamunwa kadufitiye akamaro gakomeye ko kwirinda iyi ndwara ariko
hariho naho bisaba gukoresha n'ubwenge kuko kwipfuka uriya mwuka duhumeka dusohora ukadusubiramo kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru mu myaka iri imbere mu gihe kiri imbere sinshidikanya ko hari ikindi kintu bizadutera mu mibiri yacu ariko aba ariko abayoboye isi babandi nkunze kuvuga bari inyuma y'ibi byose bazaho barimo kutuganisha baziko mu gihe kiri imbere hari inyungu zindi bazunguka biturutse mu zindi ndwara tuzaba twiyanduje biturutse muri uku guhumeka umwuka udusohoka mu buri kanya ukadusubiramo kubera kariya gapfukamunwa ni ukuvuga ko Imana yateganyije ko usohora umwuka ukakuvamo ukakira undi mwuka mwiza ukajya gufasha ibyo ugomba gufasha mu mubiri ariko twe turawusohora ukajya muri ka gapfukamunwa ukatugarukamo tukawusohora ukatugarukamo tukawusohora ukatugarukamo kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru abirirwa mu mirimo itandukanye kuva mu gitondo kugeza nimugoroba abanyeshuri kuva mu gitondo kugeza nimugoroba ngiye ku giti cyanjye sinshidikanya na gatuka bari abantu bashinzwe za Big Pharma n'ibiki bazi impamvu y'ibi byose barabizi ko mu gihe kiri imbere hari ibindi birwara tuzandura biturutse muri uko guhumeka umunsi kundi umwuka utari mwiza ibyo ni ngombwa nta nubwo ari ibyo gutekereza ukabiri cyangwa gatatu mu gihe kiri imbere tuzabona ingaruka yabyo twe tuzi ko twirindaga ibi ariko ari ibindi bizaturukamo byanze bikunze kuko hari n'igihe bisaba gukoresha ubwenge sibyo hari igihe bisaba gukoresha ubwenge yego turimo kwirinda indwara ariko izo ndwara bavandimwe ushobora kwirinda indwara imwe ukikururira iyindi byanze bikunze ndimo kubivuga nshize amanga impamvu mbivuga nshize amanga ni ukubera iki ni ukubera ko maze guhishurirwa neza cyane ko ijana ku ijana kw'ibi bintu birimo ibindi bintu si ubwa mbere mbivuze si ubwa kabiri si ubwa gatatu kandi si ubwa nyuma ndakomeza mbivuge byanze bikunze impamvu mbivuga ni iki ni ukugira ngo itorero ry'Imana rikanguke wowe wizera Imana nk'umukiza wawe ukanguke uve mu bujiji turimo muri iki gihe kugira ngo ubashe guhaguruka urengera agakiza kawe kuko nta wundi uzakarengera ibi bintu byose biriho bifitaho birimo kutuganisha nudakanura mwene data nudafunguka amaso mu buryo bw'umwuka no mu buryo bufatika uraza kugwa mu bintu utazi kandi kubyikuramo bizakugora cyane haleluya ni ibintu byoroshye cyane iyi ndwara bihutiye gukora urukingo ariko ubushake bashyize mu gukora urukingo niba nta kindi kihishe inyuma bari kubushyira mu gukora umuti urwana ukiza iyi ndwara amen murebe urugero nabaha abantu bose bahaguruka kugira ngo bagire icyo bakora kizima kuri iyi ndwara gitandukanye na politiki y'abayobozi b'isi barimo aho bashaka kutuganisha iyo uhagurutse ufite ingamba nzima zo kubona umuti w'iki cyorezo cyangwa se kurwanya politiki iriho murabibona namwe mwese uburyo ki uhita ukurwa muri system ejo bundi twumvise ngo perezida w'u Burundi umutima wahagaze bukeye bwaho perezida wa Tanzania ngo umutima wahagaze abo nabo tuziho ko bahagurukanye politiki irwanya iyi politiki iriho hari abarimo kuvuga ngo musengere cyane perezida wa Madagascar kuko ni umwe mu basigaye muri ba bandi bagerageje kurwanya iyo politiki none uyu munsi amakuru mfite sindacukumbura neza nuko muri Tanzania naho batangiye kwinjira muri iyo politiki y'udupfukamunwa n'ibiki kandi wagiye we yabirwanya akavuga ati ibi ngibi ni ibintu bindi byihishe inyuma twe dukore gutya twebwe twite ku buzima bwacu twebwe nitwiringiriye iyo miti barimo kuduha n'ibindi sibyo nk'abakristo hari ikimenyetso runaka birimo kutwereka ariko ikibabaje nuko birashoboka ko tutarimo kubireba ko tutarimo kubibona uko bimeze noneho ibyo byose wabitekereza ukavuga uti ibi bintu bide amayobera y'iyi ndwara amayobera yayo nuko
reka mbaho urugero nkino turi muri ibi bihugu bene data mwinjira muri bus irundanye umukeke kwa mabisi arundana muri Afrika uzoya naha mu Bubiligi nahandi muri ibi bihugu duturanye mwinjira muri bus murundanye nta santimetero nimwe biri hagati y'umuntu n'undi ukicarana n'umuntu utaziranye nawe mwasohoka mukigera hanze mugasanga ibyapa ngo muhane distance wayisubiramo bikaba gutyo muri train ni gutyo winjira muri train ugasanga intebe ihari ugomba kwicarana n'undi nta nubwo muziranye muhuriye muri train ntuzi ibyo afite ntazi ibyo ufite mukicarana mukarana marana amasaha mugendana mwasohoka mugasanga ibyapa muri gare ngo 1.50 m mwirinde kandi aho ngaho nta kibazo cyari gihari bafungura amasano de coiffure ukambara maske ukogosha kambara maske ariko kubera ko batari bwogosha ubwanwa n'ibiki wambaye maske ukayikuramo akakogosha abagukoraho ntuzaho yaraye ntuzi ibimuriho abakora ku mutwe ahindukiza ajyana iburyo ajyana ibumoso aho niba koroni ba yaruhutse simbizi ama restaurant barayafunze ubu ngubu bongeye kuyafungura abantu baraza umwe akavingi yunda kazi mugahurira hamwe mukicara mukaga mwasohoka muri restaurant ngo 1.50 m bikagucanga ukabona uti ibi bintu hari ikintu kidasobanutse impamvu nukubera ko hari ibintu bashaka kutugezaho ariko bitazashoboka batanyuze muri iyi ndwara urajyumva neza muri ibi byose hazava mu iki nicyo tugomba twese gutega amaso tugaharanira gushaka kumenya nyuma y'ibi byose nyuma y'i crise ese corona nirangira isi zasubira kwa kundi yari imeze umudendezo wari twari dufite tukayibona isi yongeye guterana nkuko yateranaga abarya mu nsengero bakinjira mu rusengero nta gapfukamunwa bakinjira mu rusengero nta mihango yo gukabara abayo kwisiga yo gukora ibiki abajya mu mastade bakajyamo nta dupfukamunwa nta kwisiga nabiki abajya hirya no hino ma restaurant mu biki bakabijyamo bisanzuye ese tuzasubira muri bwa buzima bwo kwicara muri bus utikanga mwene so utikanga mugenzi wawe mumeze neza ese tuzasubira mu mashuri nta dupfukamunwa nta metri imwe na 50 ese tuzasubira muri bwa buzima twari turimo mbere ya corona koko abantu benshi turabyibaza kandi ni byiza kubyibaza ubushize narababwiye ko bitazashoboka isi twari turimo ntizagaruka no bizakomeza bibi kurushaho kubera ko byarahanuwe kandi bigomba gusohora nuwasenga ati niyo mpamvu mwabonye ko amatorero atandukanye abakozi b'Imana batandukanye hari abafashe iminsi 30 arabafashe iminsi 21 biyiriza ngo koroni veho bayizeza n'abakristo ati tugiye gusenga koroni iravaho ni iminsi mike gusa nyuma y'amasengesho iravaho abafashe iminsi 7 abafashe iminsi 40 yo kwiyiriza no gusenga ariko aho kugira ngo biveho ahubwo biragenda birusha kuba bibi kubera iki suko Imana itumva oya Imana irumva cyane cyane ko tugomba no gusenga ibihe byose dukomeze tunasenga ntimurekeraho kuko iyo hataza kubaho no gusenga ubyari kuba bibi kurushaho ariko amasengesho hari byinshi yakemuye hari byinshi yamenaguye hari byinshi yahinduye nubwo twebwe tutabirebesha amaso y'umubiri ariko mu mwuka amasengesho urumwe wese yasenze hari icyo yakoze kandi nayo zakomeza gusenga hari icyo azakora dukomeze ducane kuko dusinziriyeho gatoya iyi si yahirima isi tunzwe n'amasengesho yabera amasengesho yawe amasengesho yanjye niyo atunze iyi si ntabwo itunzwe na politiki ntabwo itunzwe n'ibindi itunzwe n'amasengesho umunsi abasenga bazavaho umunsi manda y'Uwiteka izavuga abasenga hirya no hino abizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza bagatwarwa bagakurwaho enlèvement izamuka ry'itorero uwo munsi nibwo isi zamenya neza ko
hari kintu cyangwa se hari umuntu wari ufite agaciro kuri yise yakuweho niwe azamenya agaciro k'umukristo nibwo azamenya agaciro k'itorero ry'ukuri ry'Imana hano ku isi ubu ngubu babita abateka mutwe amabandi biki ibintu amazina yose yuko kugoze ariko umunsi itorero ryazamutse yaba bakomeye biyisi yaba boroheje abize n'abatize bazamenya ko hari umuntu w'agaciro ari kuri iyi si wakuweho abafite ubwenge icyo gihe bazagarukira Imana abatabufite bazakomeza bagwe mu bizaba bitwaye isi kuki uru rukingo rugiye kubitegeko ni zihe ngaruka niki twakora nk'abakristo cyane cyane nk'abakristo twakora iki bigiye kubitegeko ndetse byanatangiye hirya no hino ku isi mubirebe neza mu bihugu mutuyemo hirya no hino mubyitegereze neza cyane uyu munsi baracyari kuvuga ngo ntago ari itegeko wikingize ubishaka ariko akaga gakomeye nuko nyuma y'ibyo ngibyo bakanavuga bati okay ni ubishaka wikingize ariko utabishaka ugume mu rugo ntuje ku kazi niko ibintu bimeze harano hamwe na hamwe ubu ngubu yutikingiye ntushora kujya ku kazi gukora nuko uvuga ko nitegeko ariko mu buryo rwihishwa ntabwo tugutegetse kwikingira ariko ni utikingiye ntabwo uzakorana n'abakingiwe niba utikingiye ntabwo uzigana n'abikingiye niba utikingiye ntabwo uzakorana business n'abikingiye niba utikingiye ntuzinjira muri bus cyangwa muri train n'abikingiye niba utikingiye ntuzinjira mu ndege n'abikingiye ese kuki kwanza bashaka kubibitegeko ntibashaka ko umuntu ahitamo guterwa cyangwa ntaterwe kuki ibyo byose ugomba kubimenya hari impamvu eshatu nzavugaho zingenzi zituma bashaka kwempoza bashaka ko bibitegeko ko duterwa uru rushenge nzabibabwira neza cyane uzabisobanukirwa numara kubisobanukirwa uzamenya uburyo ki ubyitwaramo Yesu ashimwe uzamenya icyo ubyitwaramo kuko njyewe ni inama gusa nzakugira asigaye uzafata icyemezo cyangwa se niba waragifashe ariko hari ibindi biri imbere uzamenya uburyo ki ugomba kubyitwaramo ibyahishuwe Yohana ibice 13 umurongo wa 18 Apocalypse 13 verset 18 haravuga ijambo rikomeye rya ya nyamaswa wa mubare 666 nkuko bibiri bitubwira reka masome kugira ngo twumve ese nicyo cyakimenyetso cyangwa se bimeze gute Yohana murawuzi cyane uwo murongo aravuga ngo aha ni ubwenge buri ufite ubwenge abari umubare wa ya nyamaswa kuko ari umubare w'umuntu kandi umubare we ni 666 dushobora kwibaza tuti se ese uyu ni iki ni cyakimenyetso mu bundi buryo bagicuritse kugira ngo kibe itegeko noneho ntituzahahe ntituzagurishe tutagitewe ese nicyo cyangwa sicyo oya ntagaricyo ntagaricya kimenyetso rwose nkuko mwabyumvise mu buryo butandukanye abakozi b'Imana batandukanye babisobanuyeho ndetse wenda waranasenze Imana irabiguhishurira ariko iki ntagaricya kimenyetso cya 666 oya gusa ni inzira turimo kunyuramo ituganisha kuri cya kimenyetso na mayeri satani arimo gukoresha kugira ngo cyakimenyetso azaba abazaba bakiriho icyo gihe cyangwa se abari yo niba kizaterwa uyu munsi cyangwa se mu myaka 5 cyangwa 10 cyangwa se yese nkandiri imbere ariko gusa ni vuba bazagifate nta yandi mahitamo bafite bazisange bakirimo nta kundi babigenza babe oblige kugifata niba uyu munsi umuntu ashobora kutihanganira gutakaza akazi kubera urushinge gusa kubera urukingo icyo gihe se byo bizaba bimeze gute iyi ni inzira gusa irimo kudutegura kujya muri hahandi ni umuhanda uharuye cyangwa se uteyemo kaburimbo mwiza cyane urimo kudutegurira kujya hahandi bateganyije
bazatera isi yose ikimenyetso swat ku gahanga cyangwa se ku kiganza kiburyo nkuko Bibiliya ibivuga. Noneho muri uyu muhanda turimo, muri iyi nzira irimo gutegura, niho bidusaba kugira ubwenge nkuko Bibiliya ibitubwira ngo aha niho hasaba ubwenge. Ubwenge ni ikintu gikenewe cyane muri iyi minsi turimo kugira ngo umenye gutandukanya imoso n'indyo. Ntibazakubwire ngo iyi n'indyo wemere ngo ni indyo koko, cyangwa bakubwire ngo iyi ni imoso wemere ati muzi ko ari imoso koko, kandi atari imoso ahubwo ari indyo mu mwanya w'imoso. Amen. Ubyumve neza, ni igihe cyo gusobanukirwa neza cyane. Nkuko mu gitabo cya Yona bivuga, ntibari bazi gutandukanya imoso n'indyo. Ni ukuvuga turi mu gihe bigusaba ubundi bwenge utari ufite, kandi ubwo bwenge nta handi wabukura ni ku mavi, nta handi wabukura ni ugushaka Imana, nta handi wabukura ni ugusoma ijambo ry'Imana. Ntibazakubeshye igihe turimo ibintu byo kumvumva iburyo n'ibumoso, ushatse wakumva yego, ariko nawe ukagira umwanya wo kwiyumvira, gupfukama, ugashaka Imana, ugasenga Imana, Imana ikakuganiriza, ukagira umwete wo gusoma, kuko byose byanditsemo hano muri Bibiliya. Nta handi birimo, ibirimo kubaha hirya no hino hano ni byahanuwe. Mu gihe tugifite ubuntu bwo gukorera ku ikoranabuhanga, nkuko nabibabwiye ubushize, mu gihe kiri imbere ntavuga ubutumwa rizaba rikorerwa ku ikoranabuhanga, no, byose bizavaho kuko barikoze, bafite intego yabo, bafite misiyo yabo. So nakanya gato Imana yadutije kugira ngo duprofite za Facebook, YouTube, Twitter, WhatsApp, Instagram, Telegram n'ibindi byose bitandukanye, TikTok, byose tubikoreshe vuba n'umwete hakiri kumanywa butarira. Haleluya, tuvuge ubutumwa, ukoresha impano Imana yaguhaye, ukoresha ibyo Imana yaguhaye, abantu bumve ubutumwa bw'Imana. Umunyarwanda yaravuze ngo ugira Imana agira umugira inama. Ninceceke ku gacece kabizagenda gute? Ntabwo nyobewe na gato ko twese bashaka ko tujya aho bashaka, ariko se nitugenda aho bashaka abana b'Imana bizagenda gute? Ubu ngubu ni bande bari bakwiriye guhaguruka bagakangura itorero, bagakangura isi kuruta abandi bose? N'abakozi b'Imana. Ariko ikibabaje nuko zaguma mu rugo zagiye zibaho mu bihugu bitandukanye hano ku isi, iyo zije abantu bafata ingamba zarangira bagasubira mu buzima busanzwe. Ni ukuvuga ko abakozi b'Imana batandukanye bari bafite ingamba ko nyuma yo kuva mu rugo, yaguma mu rugo, tuzakora ibi n'ibi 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 mu rwego rw'ivugabutumwa. Ariko guma mu rugo irangiye, abantu batangiye gusenga mu buryo busanzwe, byo birarangira. Ni ukuvuga ko twasubiye muri ritme za zindi zo gutanga, guterana, gutanga amaturo ya cumi, kuririmba, gusenga, tukumva ijambo ry'Imana, tugasohoka, tukagenda. Siko byakagombye kugenda na gato. Isi yahinduye style, kuki itorero ridahindura style? Tugasenga, tukiyiriza, tugasoma ijambo, tugaterana, tugatanga ibya cumi n'amaturo, ariko hejuru y'ibyo abakozi b'Imana bagatraininga abamisiyoneri bakajya hirya no hino ku isi, bakangura isi bayibwira ko ibintu byahindutse, ya si twari tuzi ntago ariyo, ntago izagaruka, umwanzi yayifashe. Nitudahaguruka ngo turengere ubuzima bwacu bwo mu mwuka, Satani aradutambikana. Hari abo Satani ari butambikane. Kuko ubu ngubu reba abakristo benshi bari muri business, amahera, amafaranga niyo yabaye Imana muri iki gihe. Nibi bintu by'inzaduka birimo kubaho, amafaranga mutange gutya mubone gutya, ibintu nk'ibyo byose. Do imitima y'abana b'Imana n'abakozi b'Imana iri mu buzima bw'isi, kandi isi irimo gushira. Ego no kwirinda nibyo, ibyo byose ni ibintu byo gusobanukirwa. Ese kuki iyi pressure iriho? Kuki iyi pressure iriho? Iyi presha impamvu iriho, ibyo bintu bitatu nzabaganiriza. Nuko buri krize yugariza isi hari ikintu kivuka nyuma yacyo. Intambara ya mbere y'isi, iya kabiri y'isi, coronavirus. Ibyo ni ibihe bitatu bimaritse iyi generasiyo, bimaritse iyi siyekile turimo mu buryo bitigeze bibaho. Intambara ya mbere y'isi hari impamvu yabayeho.
iyo mpamvu nyuma yo kwicwa kwa cya gikomangoma François Ferdinand wari igikomangoma cya Autriche-Hongrie n'umugore we bapfa muri cortège barabarasa bari bafite ibyo bari bagambiriye mbere yo kwica umuntu na nyuma yaho nyuma iyo ntambara bari bazi ko iyo ntambara nirangira hari ibyo bazimika hari harimo icyo bise SDN Société des Nations kimwe mu bintu mu migambi bari bafite abayobozi b'isi babandi mpora mbabwira bayoboye isi bari bafite kugira ngo binjize muri isi ibyo ntibyarangiye biza gufugo biza ntago byaciye muko byabyifuzaga simbivugaho mu magambo maremare ubu ngubu nashaka kubasobanura gusa ko buri crise iterwa kuri isi ibifite abayiteye kandi baba bafite impamvu bayiteye n'icyo bashaka kuvanamo ni covid ni même chose nkuko intambara ya mbere y'isi yabaye uwo icyo gikomangoma gipfuye bashora ibihugu byose mu ntambara nyuma yaho bimika SDN Société des Nations nayo ntiyashoboye gukuzuza inshingano zayo ihura nina n'abayipinze benshi ntiyagera ku migambi yawo ariko ibyo byose ni ukugira ngo abanyamafaranga bakomeze bunguka amafaranga kuko muri izo ntambara muri iyo ntambara ya mbere y'isi batangaga amafaranga mu mpande zombi ni ukuvuga bagatanga amafaranga mu bihugu birwana parti imwe bakayishyigikira n'indi bakayishyigikira barangiza bakihisha mwe mukagongana mutazi ko uba finansa rumwe murabyumva uha amafaranga uyu agaha ubudage amafaranga agaha ubwongereza amafaranga yarangiza akabagonganisha we yibereye inyuma hariya ntawe umubona Uburusiya akabuha amafaranga Autriche-Hongrie akabuha amafaranga bakagongana wakihisha sibyo abantu bamara kugongana abantu bagapfa bapfa ntimumenye ikiriho ariko abari inyuma y'ibyo bo bazi imikino barimo gukina nuko isi uko niko isi fonctionna intambara ya mbere y'isi yatakaje abantu benshi cyane kuburyo iyo ntambara yarangiye bavuga ko iyi ni intambara bayise ngo intambara ihagarika izindi ntambara kubera ko yisha abantu benshi ibyo ntibyarangiriye aho birakomeza ariko imigambi bari bafite bumvaga igomba gusohora SDN ntago yabashije kubaho intambara ya kabiri y'isi ibaye ikubisemo 40-45 yica amamiliyoni n'amamiliyoni y'abantu intambara ya kabiri ikirangira bahise bashinga icyo bise ONU Organisation des Nations Unies ibyo byose ni ibintu barose kuva kera ariko bisohora muri icyo gihe nyuma ya kaduruvayo nk'ako ngako nyuma y'intambara yahitanye abantu amamiliyoni n'amamiliyoni bangana gutyo ikibanza bubatsemo aho ahubatse UN ubu ngubu i New York cyatanzwe n'umuherwe umwe mu bayoboye isi babandi muri ya miryango cumi n'ingahe muri ya miryango iyoboye isi Rockefeller niwe watanze ikibanza cyo kubakamo UN aho yubatse New York ni ikibanza cya Rockefeller niwe wagitanze ibyo tuzabivuga naho mu mpamvu muri za mpamvu eshatu nababwiye ibyo byose ni kuki mbivuga ni ukubera ko ni ukugira ngo musobanukirwe ko iyi krize iriho nyuma y'iyi krize hari ikintu kigomba kuba cyapanzwe kera ariko kigomba gusohorwa uyu munsi mu kiganiro nakoze icya mbere nababwiye ijambo bita Ordo ab Kao ni créer le désordre pour semer l'ordre ni ukuvuga muteza kaduruvayo kugira ngo muri ako kaduruvayo havemo ordre havemo ibintu bishitse iyo ni moto ni nka mode passe yaba Illuminati bari kugasonga k'ubuyobozi bw'isi les francs-maçons n'abandi ni kwa kundi bavuga bati mu gihugu runaka hari ikibazo icyo kibazo kugira ngo kiveho tugomba guteza ikindi kibazo urugero hari ubutegetsi bashaka kuvanaho bagakreya bonyine abarebele muri icyo gihugu bamara gukreya abarebele barangiza bakabaha amafaranga na leta bakaya amafaranga bakabagonganisha noneho ejo abarebele bagatsinda cyangwa se bagatsindwa bo bakaza bigaragaza nk'abantu bazanye amahoro ariko muri ibyo byose baba bungutsemo amafaranga baba bungutsemo ibindi bintu bitandukanye twebwe tutabasha kumenya ibyo
iyo babikoze gutyo baba bageze ku nshingano zabo. Dukanguke duhaguruke mu buryo tutigeze duhagurukamo. Dushyire hamwe mu buryo tutigeze dushyira hamwe. Ndashimira Imana cyane mwese mwagiye munyandikira mugaragaza ibyifuzo byanyu byo kuvuga biti ese nta kuntu habaho ihuriro mpuzamahanga y'abantu bumva basobanukirwa ibi bintu baba Kristo basobanukirwa ibi bihe turimo ko ari ibihe bidasanzwe ari ibihe bisaba ko habaho abakristo bishyira hamwe bagahaguruka bakabwiriza ubutumwa kugera ku mpera y'isi mu buryo bwo gukangura abantu no kubavana mu bitotsi by'icuraburindi birimo kutwugariza umunsi ku wundi. Imana ibaho umugisha cyane. Imana izahagurutsa abantu batandukanye mu buryo butandukanye aho muri hirya no hino hari ibihumbi birindwi bitarapfukamira abayara. Imana irimo guhagurutsa iburasirazuba, iburengerazuba, ikusi, kasikazi. Bazahura asigaye bavuze impanda y'imperuka, bavuze ubutumwa bumeze nk'impanda, babwira abantu guhaguruka no kwihana. Bene data, ugomba gukanguka mu buryo budasanzwe. Ya nama nakubwiye ni inama nkugirira kugira ngo ubashe kumenya ni gute ushobora kwitwara muri ibi bihe. Reka mvuge impamvu igusaba gukanura muri iki gihe. Uru rukingo turimo guterwa rwavuzweho byinshi bitandukanye, wakozwe mu gihe gito gishoboka nk'uko abaganga b'abahanga babigaragaza kandi bahuye n'ibibazo bitandukanye. Rwakozwe mu gihe gito gishoboka ku buryo ababizi cyangwa ababishinzwe bavuga ko byonyine harimo danje. Ntabwo rwapimwe mu buryo bufatika ku buryo rwakwemeza ko nta risk irimo. Ruriho pressure imwe iteye ubwoba kandi ikintu cyose kiba mu pressure bene aka kageni kiba giturutse ku mwanzi, ntabwo kiba kivuye ku Mana. Ibyo ndabivuze ndabihamya ijana ku ijana, nta pressure iba ituruka ku Mana. Ikintu kikagusunika ukabura amahoro, ukabura aho ucikira, ukumva urapfuye, ukumva urashize, ukumva ubuzima bwa no. Imana ntabwo ikora gutyo. Iyo ruza kuba ari urukingo Imana ifite mu ruhare, ntabwo iyi pressure iriho yari kubaho gutyo. Fata nudafata biragenda gutya nuda no. Njyewe nzamuye amaboko yanjye hariho ibimenyetso twatewe tukira abana benshi murabizi bigaragaza ko nikingije, ngo narikingije indwara zitandukanye. Ariko uru ruje rurimo pressure, rurimo mwuka mubi utigeze uba mu bindi bihe. Uwo mwuka ni hehe uturuka? Ni kuzimu. Nta handi. Kubera iki? Kubera ko ibyihishe inyuma yabyo birimo kuva ikuzimu, nta handi birimo kuva. Birimo kuva ku ntebe ya Satani tout droit, bikajya mu bayobozi bakuru b'isi, bandi bayoboye isi twebwe tutanazi, tutanabona, barangiza bakabimanura bakabyinjiza mu baperezida n'abamitwe tubona n'amaso, abandi tutabona ntitubabona, abo turebesha amaso umwuka bakawubashyiramo kubera ko bicaye muri ziriya ntebe. Kubera abo nta kundi bagomba kubigenza, bagomba kubyemera. Ikindi, kubera bakoranye amapact n'iyo myuka n'izo gahunda ziri kuri iyi si, nta kundi bagomba kubijyamo. Nk'umwana w'Imana, icara urebe iyo pressure irimo kuza, utuzi uyitegereze, uyirebe mbere yo gufata icyemezo icyo ari cyo cyose. Ndimo kubwira abatarakingirwa kuko bakingiwe mwararangije, Imana ibane namwe. Njye sindakingirwa, nta nubwo nzakingirwa keretse nibamboha. Suko ndafite kwizera? No, mfite kwizera ijana ku ijana ko urwo rukingo rushobora kunjyamo, ayo mazi yanjyamo, icyo umwanzi yapanze cyose kikaba neutralize. Ibyo ndabyizeye ijana ku ijana. Ariko ako kantu nakavugaho mu magambo magufi kugira ngo wowe nawe niba ufite kukwizera utandukanye ibintu. Ntabwo warya isumu, ntabwo wajya kwiyahura uvuga ngo Imana irandinda bongo, uziyahura upfe ugende neza cyane. Nabonye hari amafishi nabonye y'ibihugu bimwe na bimwe muri Afrika, amafishi buzuza mbere yo gukingirwa COVID. Nza kureba n'amafishi yacu hano i Burayi, biratandukanye. Nabyo mbigiraho ikibazo ndavuga. None se indwara ni imwe.
amafishi y'ubwoko bubiri butandukanye. OMS hari amafishi ya Afrika, hari n'amafishi y'Burayi. Ntabwo bishoboka. Hari aho nabonye Afrika ni nka usinyira gutanga ubugingo bwawe. Ibizambaho ntihazagira ubibaza, ariko hano ibyo ntiwabishyira mu mategeko y'abazungu hano bagusarana. Babatoje demokarasi n'ibiki, ni nayo mpamvu ahangaha naho ibintu bigomba guhinduka. Abayobozi b'iyi si bayoboye iyi si barimo kwiga uburyo ki iyo demokarasi batoje aba bantu bayicurika, kuko barabona ko imigambi yawe izapfa kubera aba bantu bamenyereye demokarasi cyane. Kanura nkanure mwene data, kiranuka nkiranuke duhara. Ikintu nikuyemo ni ukuvuga ngo kanaka aramvugaho iki, kanaka arambonate. Ibyo nabibaye mu imyaka n'imyaka, nashatse gushimisha abantu, nshaka gushimisha abashumba, ntinya nanga gushimisha Imana. Sibyo, ni ukuvuga arambonate, aravuga umuntu ambone neza, umuntu anyumveho neza. Ingaruka yabyo narabibonye, ariko aho ndu numva nkeneye umuntu icyo azavuga cyose azakivuge, ariko nkeneye kuba muri relation imwe ishobora kumbwira ati Mana uramvugaho iki, Mana urantekerezaho iki, Mana urambonaho iki, Mana ese uranshima? Niba abantu banshima nawe uranshima, niba abantu bangaya wowe se bituranga uranshima. Icyo iyo niyo susi iri mu mutima wanjye, ako niko gahinda mfite mu mutima wanjye. Amen. Ni ukuvuga ko ni ukurwanya imbaraga z'umwijima, intege nke z'umubiri aho ziva zikagera kugera aho umuntu aronka perfection ya Kristo mu izina rya Yesu. Kuko turi mu bihe intwari zirimo kunanirwa, intwarane nizo zizapfumura zinjire aho Imana irimo kubahamagarira. Yesu ashimwe. Imana ifashe, Imana igufashe. Duharanire ikintu cyose cyatuma tuba muri relation yuzuye n'Imana, muri relation Imana itureba ikavuga ati dore mfite umwana wanjye ku isi nishimiye. Haleluya. Intege nke zose zaturanze, intege nke zaranze abantu batandukanye, mu izina rya Yesu Kristo tuziyambure, twambare imbaraga z'Imana zizadufasha kwambuka muri ibi bihe. Irinde gushake kunezeza umwana w'umuntu, irinde kunezeza umupasiteri wawe, haranira ikintu kizatuma unezeza Imana. Haleluya. Haranira icyo kintu amanywa nijoro. Mana ndagusenze mu izina rya Yesu Kristo, udushoboze kugira ngo tukunezeze amanywa nijoro. Duharanire ikintu cyose cyatuma dukiranuka amanywa nijoro, atari kubw'ubwoba, atari kubw'ubwoba, ahubwo ari kubw'urukundo. Twumva Imana idukunda kubw'urukundo, dukunze Imana. Duharanire icyo kintu bene data, duharanire icyo kintu, kuko nta kindi kizatwambutsa izi mbaraga z'umwijima zirimo kudutera atari Imana. Nk'umwana w'Imana, misiyo yanjye ndi hano ku isi, ntabwo ndiho kugira, niba uru rukingo ari inzira, atari ikimenyetso cya Antikristo, ariko ari inzira iganisha kuri cya kimenyetso. Kuki ngomba gufasha Antikristo muri iyo nzira ye? Kuki ntagomba kwicara nkitegereza? Hariba nkavuga n'Imana, ibi bintu simbisobanukirwa, nsimbisobanukiwe, reka mbe ndetse biceho ndebe uko bimeze. Ako karengane kiteguye kuza kubera abatazemera gukingirwa mu gihe kiri imbere, bazahura n'akarengane gakomeye. Si iby'Imana. Imana ni umutuzo, Imana ni amahoro, Imana ni umunezero, Imana ni byiringiro. Ahari ubwoba buhahamura kurabana imitima, ni kuzimu n'amaraso aba yiteguye gutemba, n'amaraso aba arimo gutemba, n'ibitambo birimo gutangwa. Ntube muri abo bantu. Izi gahunda z'isi turimo ni mbi cyane. Mu gihe kiri imbere, aka kantu ngiye kuvuga hari abo kakomeretsa, ariko hari n'abo kafasha benshi, dayere karabafasha kuruta uko kabakomeretsa. Umukristo w'ukuri muri iyi minsi turimo, muri iyi minsi turimo kujyamo, hari amategeko leta izajya isohora ntituyakurikize. Atari uko tutumviye leta, ariko ari uko twanze gucumura ku Mana. Bizakurikizwa no gutotezwa n'ibibazo bikomeye. Hari abazafungwa, hari abazashyirwa mu kato, hari abazicwa, hari abazahura n'ingorane zikomeye, hari abazahunga ibihugu byabo kubera pressure y'isi irimo kutwinjizamo, kubera ibihe isi irimo kutwinjizamo.
nukuvuga kumwana w'Imana w'ukuri bazajya basohora itegeko yicara nka Shadrach, Abednego na Meshach abi nka Daniel yitegereza avuga ati iri tegeko ninde urisohoye ese rije kurengera abana b'Imana cyangwa rije gushyira kaga rije gushyira kaga abana b'Imana ese rije kubw'inyungu z'Imana cyangwa rije kubw'inyungu za Satani umwana w'Imana yicara byitegereze narangiza afata umwanzuro avuga ati no ibi bintu ntago ndi bubikurikize nubwo byansaba gutanga ikiguzi kingana gute ndagitanga ariko iri tegeko ntago ndi buryubahirize niyo minsi turimo kujyamo amen mbere yuko itorero rizamuka ibyo bihe wowe nanjye tugomba guhura nabyo nubu ngubu se nitubirimo tubirimo deja nuvuga ngo ni iby'ejo ntago ari iby'ejo tubirimo ubirimo mbirimo uhakana ubyemere cyangwa ubihakane ubirimo ibyo bihubirimo nanjye mbirimo none ni iki gihe cyo gufata umwanzuro ugatekereza ugasenga ukabaza Imana ugapfuka ugasaba no kwambara imbaraga kuko n'ubu mu Kristo ujenje kanabyo uri mu byaha uri mu gukiranuka ngo bizakunda hitamo uyu munsi wa none tariki 12 z'ukwezi kwa gatanu 2021 mu Kristo ufata decision njyewe mfate decision wowe ufate decision kutazongera gusubira inyuma tusonge mbere tujye imbere duharanira ikintu cyose kizaduha ubusabane n'Imana isiri imbere izavuna cyane umuntu uzaba uri mu isi uri mu Mana isiri imbere izavuna umuntu utazaba uri mu busabane bwimbitse n'Imana izakuvuna izakubihira kandi izakubika baba Kristo b'inyuma y'abapasiteri y'inyuma y'abahanuzi y'inyuma y'aba bishop apotre monseigneur cardinal pape nibiki abo iyi si irabavuna ariko uzaba inyuma y'Imana uzahirwa mu buryo bukomeye cyane abantu bazaca mu muriro unawe ucemo ntugire icyo gutwara bazaca mu mivu itemba ucemo nawe ariko ntibigire icyo bigutwara ube nka Shadrach, Abednego na Meshach nimurangiza muvuge muti mwami ntabwo dupfukamira iki kimenyetso ntabwo dupfukamira iki kigirwamana twebwe turabana b'Imana nzima yaremye ijuru n'isi niturangiza tuvuge tuti no ntabwo tugipfukamira mwami bakanga bati murapfa murafungwa murakora ibiki muvuge muti yo Imana yacu iri budukize mwongereho n'ijambo muvuge muti cyangwa se twongereho ijambo tuvuge tuti nubwitadukiza haleluya nubwitadukiza ntabwo turi bupfukamira icyo kigirwa umwana abo nibo bakristo bakenewe muri iyi minsi iyi si irimo kwinjira mu bintu bidasobanutse abo bakristo nibo bakenewe bo kuvuga bati nubwo Imana yacu itadukiza ntabwo dupfukamira icyo kigirwa umwana ni mu gihe cyo kuba nka Petero na Yohana ubwo babafungaga barabamenasa barangije barabwira ati ntimwongere kuvuga muri iryo zina ryo mugabo nimwongere kuvuga ngo barabitegereza Petero na Yohana barabitegereza barangije barababwira bati nimuhitemo ibyakozwe n'intumwa ibice bino murongo wa 19 nimuhitemo niba bikwiriye ko tubumvira kuruta uko twumvira Imana abo wa Kristo nkabo bicyo gihe uyu munsi barakenewe kuko niba taboneka bavandimwe ninde uri burokoke ninde uri burokoke twese ni dufunga umuntu twese ni twikingira naho twese ni dukurikiza ibyo barimo kutubwira ninde uri burokoke ninde uri burokoke ku ibi bintu bisaba intwarane ibiharamagara ibi bintu birasaba umuntu umva rwose ati pe ubugingo bwanjye umubiri wanjye njyewe ndiho kubwa Kristo uyu munsi abantu barimo gutarabona avuganye nabo none se nitudaterwa inkingo ku kazi karahagarara si on se fait pas vacciner on va être licencié oh la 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 shuti nturagira ahantu noneho uyu munsi nturagira ahantu uhura n'ibikomeye kurushaho ibyo ngibyo niba uyu munsi udashobora kwicara ngo ushishoze umenye ikikwiriye gukoreka n'ikidakoreka kandi unyumve neza s'il te plaît ntabwo nkubujije uterwa urukingo simbujije umuntu n'umwe kurufata niwumva bikenewe ubufata niwubona bidakenewe ntumufate
niyo mwanzuro wanjye. Gusa njyewe ijambo nkubwiye nuko si kubwi imigambi myiza uru rukingo rwaje, si kubwi imigambi yo gukiza isi rwaje. Rwaje kubwi imigambi yihishe inyuma yarwo kugira ngo imigambi y'abayoboye isi isohore. Imigambi ya Satani papa wabo isohore. Voilà. Voilà. Uzabireba n'amaso. Uyu munsi ushobora kuvuga ngo kamanzi ibi bintu waba urimo kuvuga ni ibiki? Hari abakristo ubu ngubu, hari abakristo badashobora no kumva ibyo ndimo kuvuga. Shyiraho yakutangira ko akigakuraho yego birashoboka. Ariko umukristo uri mu nzira ijya mu ijuru aratega amatwi akumva nawe agafata umwanzuro. Imana ibigufashe mu mwene data. Imana ikuyobore mu izina rya Yesu Kristo. Ndinginga Imana nyirijuru, umwuka w'Imana guhumekere. Ibindi tuzakomeza tubiganiraho. Uyu munsi yari nka introduction, mbabwire ko ni ibihe bikomeye bihari, ntago ari ibihe tugomba kujenjeka. Ubu butumwa buzajya bunyura kuri chaîne yacu le 12 ouvriers 2020. Le 12 ouvriers 2020 nzabasobanurira, nkuko nabibasezeranyije ko mu gihe kiri imbere nzabasobanurira impamvu ya le 12 ouvriers 2020. Kuki le 12 ubundi ni le 12 ouvriers 2020 ni ukubera ko ni igikorwa twatangiye mu mpera y'umwaka wa mwaka wanditse amateka utazibagirana mu mateka y'abantu batuye isi muri iki gihe. Noneho nzabasobanurira impamvu ndetse mbasobanure n'iyerekwa dufite mu buryo bwo kwagura iki gikorwa cyangwa se uyu murimo. Ntabwo ari itorero, si idini runaka, ni igikorwa cy'ivugabutumwa gusa, nta kindi, kuzana abantu kuri Yesu. Ibisarurwa ni byinshi cyane ndetse bireze, ariko abasaruzi ni bake. Le 12 ouvriers bafatanyije n'abandi bose hamwe n'abasaruzi bagiye gusarura ibisarurwa bya nyuma mbere y'uko impanda y'Uwiteka ivuga. Bamuri abo basaruzi hirya no hino ku isi mu izina rya Yesu, twese tujye mu murima kuko bireze, bireze. Ubu ni ukugenda usarura, bireze. Imana yabiteguye kuko igihe cyo kubisarura kirageze. Ubwo butumwa buzajya bunyura kuri iyo chaîne nkuko murimo kubisoma aho ngaho, le 12 ouvriers 2020, na contact zacu, email, byose biri aho ngaho nkuko murimo kubireba. Ndetse bunyura kuyoboka Mana TV, Evangeliser le Monde yo mu Bufaransa. Yewe nawe niba wumva ko ubu butumwa ushaka ko bunyura kuri channel yawe, ni ukuri utwandikire ubidusabe ubunyuzeho, cyangwa se nubona bikwiriye bunyuzeho utanabidusabye rwose, bunyuze kuri channel yawe. Igikuru ni uko abakristo cyangwa se abantu bose bakurikira ubutumwa, ntago tubugurisha. So kuvuga ko nujya kubushyiraho tuzagusaba amafaranga, reka da gusa icyo tugusaba, ntukatekate ushyiremo ibindi cyangwa ukuremo ibindi. Oya, ujye ufata titre uko imeze, ufate ubutumwa uko bumeze, ubushyireho uko bwakabaye. Ntuzagire icyo ukuramo cyangwa icyo wongeramo. Naho ubundi nta kindi tukwishyuza, ubushyireho tugize Imana, abantu bakabukurikira, abantu bagakizwa, abantu bakagarukira Imana, abantu bagasobanukirwa ibi bihe turimo ko atari bya bindi, ntaho bihuri, ibihe byarahindutse, bakamenya ko Yesu Kristo ari hafi kugaruka gutwara umugeni, bakamenya ko mu gihe tutazi kandi cyavuba cyane impanda y'Uwiteka izavuga. Ni ukuri icyo gikorwa kizaba ari igikorwa gikomeye. Niyo mpamvu tutabyishyuza, si ibyo kwishyuza, twaherewe ubuntu, tugomba gutangira ubuntu. Nawe dufashe kugira ngo ubwo butumwa bwamamare kugera ku mpera y'isi. Le 12 ouvriers ntagari chaîne y'ubucuruzi, ntagari channel y'ubucuruzi, oya, ni channel yivuga butumwa. Niyo mpamvu mubona nta mapibisite arimo kunyuramo. Nubona inyuze mu twandikire tubihagarike, kuko nagerageje uko twaragerageje uko bishoboka kugira ngo tubifunge, kandi ndizera ko bya nta publicite zijya zinyuramo, kuko ku giti cyanjye numva nta mwanya wo kurangaza abantu. Iyo umuntu ari mu ijambo ry'Imana, Imana yagiriye ubuntu umuntu akatambutsa ubutumwa, nta kindi kintu mba numva nkeneye ko mvangiramo umuntu. Mugomba gukurikira ubutumwa uko bwakabaye kuva butangira kugeza burangiza
Imana iguha umugisha cyane. Niba utarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ukaba wemeye mu mutima wawe ko igihe kigeze korana nangira isengesho usubira mu mutima mwami Yesu. Nje imbere y'ubwiza bwawe. Nciye bugufi imbere y'icyubahiro cyawe. Nguhaye ubugingo bwanjye. Ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Unyandike mu gitabo cy'ubugingo. Uguzaza gutwara abawe. Nanjye ntuzansige. Kuva uyu munsi nkoranye isezerano nawe. Isezerano ridakuka. Mbaye umwana wawe. Nawe uri data. Mu izina rya Yesu unyambike imbaraga. Unyuzuze umwuka wawe. Kugira ngo mbashe guhangana n'ibi bihe biriho no kubitsinda. Singukurikire kubera ko ntinye. Sinkwakire kubera ko ntinye. Sinihane kubera ko ntinye. Oya. Ubwoba ntibuganze ubuzima bwanjye. Abari uganze ubuzima bwanjye. Ngukurikire nkwakire kubera ko ngukunze. Mu izina rya Yesu. Nkwakire kubera ko nshyize mu gaciro igikorwa gikomeye wakoze ku musaraba ku bwanjye. Urakoze mwami Yesu. Icyubahiro kibi cyawe. Mu izina rya Yesu. Amen. Mana ndagushima kubw'uyu muvandimwe ukwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Umushoboze kandi ugendane nawe. Umwambike imbaraga. Mu izina rya Yesu. Mwuka wera w'Imana nk'uko wamanukiye abari bateraniye mu cyumba cyo hejuru bose hamwe bari hafi 120 baruzura bavuga mu ndimi nshya bahishurirwa ibyo batari bazi bambikwa izindi mbaraga abari kumanukira umwe ni data ukwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe umwambika izindi mbaraga umwihishurira uburyo ki atigeza kumenya agukurikire kugeza ubwo uzaza gutwara abawe mwami mu izina rya Yesu Kristo nsenge umuntu wese wasubiye inyuma umwambika imbaraga umuyobore kandi umuhe imbaraga zo kugukurikira kugeza ku iherezo mu izina rya Yesu Kristo. Senge isi, senge ibihugu byose, senge Imana n'ubuyobozi bw'isi mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo ubashe kubaha imbaraga zo gutandukanya imoso n'indyo mu izina rya Yesu. Abafite imigambi mibi ikomeze itsindwe mu izina rya Yesu. Abafite imigambi myiza isohore ku bw'umuntu bwawe. Urakoze mwami Yesu. Gahunda zose ziri imbere tuzishyize mu maboko yawe. Icyubahiro n'ikuzo bikomeze bijya mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen.